ndiko mwahuza mukamenya umwana wanyu gisobanura abafiteho mukamenya ko hagati yanyu mukwiye kwita ku mwana wanyu je nago naguhururije use so umugore wa intebe nicaye wiri hehe iri so umugore nyasa nawe nagunde ko abantu umukobwa yasa izina ry'Imana umukobwa yasa zaratumuranga guhunga ni ngende munga nago wamunga itonde se nkubwire igihe maze mbabaye nikishe wabaye ikise igihe maze ubundi mumbarize ko afite umwana ufite umwana mfite umwana wabyaranye nande na Shallon gasharuke ubasha kubahiriza inshingano zawe nk'umubyeyi mubaza se igihe agara hamwe tuganirize ari gukubita se nimba uri mu makosa amamwe bakuvuture nyine abagore bakabona itonde wambabarire kuko ndakura wambwa kamera wacu kabako itonde se nkubwire asige nababaye nagukiza ndakiza ariko bagutakira buri munsi amajoro naraye bigiye kundenga ngiye kwiyahura nagukiza ndabizi nimba narimvuze ngo reka mfata abantu mbahuze winyegera Shallon winyegera nago winyegera hari kibazo mfitanye nawe winyegera wanjuriye ngo nkwereke se kuko natakwe dore kasike y'umugabo wawe ngiye dore ngiye iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingwana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Oh yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda Rwanya rwakazamura ibyisho bya Rwanda bagasika mutono zose n'ubworoba samatera gakekwa cyangwa gasambundi cyo kuri Manzi na Innocent TV urebere byinshi byiza tuba twagutuguye umwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe niba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinyango usaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye z'isi yose maze iminsi nkwinginga ngusaba cyane kunyandikira muri comment kugira ngo ndebe ese niki cyakunyuze cyangwa se niki kitakunyuze menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya kireka ntangire nshimira abantu bajya bafata umwanya bakanyandikira muri comment bakambwira ngo ongera ibingibi cyangwa se gabanya ibingibi uyu munsi wa none rero ntabwo ndi jyenyine nkuko mubibona kuri screen zanyu ndi kumwe na wa mugabo cyangwa se wa mugabo wa Shallon uyu munsi nifuje kongera kuganira nawe namutumyeho kugira ngo menye nyuma yaho tuganiriye se hari icyahindutse kuri we ndetse n'umugore we gira amatsiko nyine yo kubimenya ndamubwira araza murabizi ko n'umumotari nyine wabonana afite na casque mu ntoki ze so reka mushimire cyane ko wemeye kwitabira bimeze bite sawa boke urakoze yacha rero nakiyambaje nkubwira nshakira wa mugore kugeza na amasaha ntago arampamagara naramubuze nanjye nicyo kintu nashaka ko tuganiraho nyine kubaza se byibuze mwaba mwaravuganye wabarandi makuru yandi wamenye nyuma yaho tuganiriye cyangwa se tubonaniye bimeze bite nta makuru nigeze menya kugeza na magingo hasi ndamubona kugeza na magingo ntago uramubona api ntago ndamubona birabino ko numva birenze se nta kintu muravugana ntaki wapi nta na kimwe aho kora amakuru wandusha hari amakuru wandusha nakurusha yo ubuse nayahe gira icyo ureba nyine wambwira ko ari amakuru wandusha ahubwo se ndibaza uramutse ubonye Shallon nkaka kandi ukabona Shallon mu maso yawe wakora iki wamusaba iki kintu namusaba cya mbere na mbere kubanza akanyereka umwana akaza kita ku mwana wawe akamunyereka n'ibindi byo byakurikiraho okay ibyo kuba wavuga ngo urasubirana nawo byo ntibishoboka cyangwa bishoboka byatinda ariko ibure ikintu kijya mbere ni umwana ku mwana arakundwa kurusha umugore cyane
Nose nta n'igihe ajya guhamagara byibuze akubwira ngo mpereze indezo umwana ameze gutya ararwaye cyangwa akeneye mituweli akeneye ibikiniki cyakora yigeze amamagara rimwe arambwira ati umwana yarwaye ese wowe wagiye kwa muganga nagiyeyo nanakoresheje kode yo kwa muganga nishyura ntabwo nakoresheje nimero ye na nimero yarambwiye niyo yatiriye kuva ubu nta nimero ye n'imwe ngira nta reka kuva nyuma y'ubwo sindamenya ngo umwana yarakize mbega sinzi uko bimeze nyine ntabwo umwana ndamubona biriya bintu nyine hari igihe bintu biba ukabura ikintu bivugaho ukabura n'icyo ureka ariko ngiye mbona ikintu gikwiye abamama cyangwa se abamama n'abapapa ari ukwita ku maraso yabo kurusha ko bavuga umugabo yakumva ko inshingano z'urugo zimunaniye agatererana umugore we cyangwa se umugore akumva ko akwiye kwitwara uko ashaka akanga kwita ku mwana cyangwa se kukundi nimba mwarafashe umwanya mwebwe ubwanyu mugakundana iyo ni step ya mbere ya kabiri mukageraho muvuga ngo reka tugire famille mukabyarana namara kubyarana urumva ibyo bintu mpamya neza ko aba ari ikimenyetso kigaragaza ko abantu bakundanaga si byose ikimenyetso kigaragaza ko abantu bakundanaga kandi mu buryo bwa nyabwo rero uburyo mwaje gushwanamo umwe agacaha n'undi agacaha wenda ukuri kuri hagati yanyu mwembi ariko mukeneye no kuba mwakiyunga mukaba mwabiganiraho ibyo bintu siko bimeze ukicaza famiye yabo sinzi nimba ugiyiganiriza na famiye yiwanyu wenda mukaba mwahuza mukamenya ese turakora iki ibintu turabigenza gute kugira ngo ibintu birusheho kuba byiza uko nimukomeza gutya umwana wanyu niwe uzabirenganiramo kurushaho yongeye numva nk'umuntu w'umugabo bagakwiye guteranya famiye zanyu mwabiganiraho ibyo bintu bikaba byagenda neza gusa nanjye nzakora ibishoboka byose kugira ngo ngerageze ndebe ko nabunga ndiko mwahuza mukamenya umwana wanyu gisobanura abafiteho mukamenya ko hagati yanyu mukwiye kwita ku mwana wanyu kugira ngo ubuzima bwe bwa none n'ubw'ejo hazaza busagende neza sinzi wowe icyo utekereza nyuma y'uko uriya mugore yaba kwimya umwanya wo kuba mwabonana cyangwa se mwaganira kugira ngo mubone igisubizo cya nyacyo sinzi icyo utekereza wowe ubwawe ese kambwire nya yego uri umusore cyangwa uri umupapa genda umusore uri umusore yego buriya nugera igihe cyo kuba watunga umugore uzamenya ibibazo bigenda biba hagati y'abagabo n'abagore wari wataha yego ngo arakabwira ntabwo ndari uruhande uno munsi for sure wari wabigerageza si ibyo bintu birashoboka ugataha umugore akakubwira ngo ntago agushaka cyane kuko wanakubwira n'ibintu bitabaho biterwa nuko se wenda waba utahashye waba hari izindi nshingano utubahiriza mu rugo neza biba biterwa n'iki kugira ngo umugore abe yakubwira gutya buriya hari igihe uba utaha wagera mu rugo umugore akakubwira ati uyu munsi ntabwo wemerewe kundara uruhande yego kundara uruhande rero icyo bisaba ugera mu rugo umwana agatangira ngo pa wari wabyumva nimba ari ibipangu ujya ubamo byinshi ntabwo ari wumva umwana abivuga ngo pa ukigera mu rugo agahita nurakimara kuvuga ngo pa reka reka ntabwo ari so wape ntabwo ibyo bintu se kabikubwira ko yewe cyane hari umuntu twari dufitanye gahunda kamanze muhamagare gato ndabona yatinze muhamagare twumve muhamagare gato ndabona yatinze twari dufitanye gahunda ko mu minota ingara bangezeho ariko ndabona yatinze reka muvugishe gato ariko umwana buriya nawe nugira igihe cyo gutekereza gukira umugore mu rugo uzabe witonze nzabe ni allo ko abagore baratubangamira cyane mwiriwe neza none se ko watinze se ntabwo natinze ndi impande yo ku gipangu wenjira mu gipangu umanuke hepfo muri jaride niho nicaye urahita umbona sawa banguka ntuhazi se ntekereza ko atari ubwa mbere uhaje ahantu ujya nkorera ndahazi wanindije kabisa niko buriya nka famiye
mama ukwiye kwicara mugatekereza neza ku kintu cyo gukora cya nyacyo sibyo ukamenya ngo twe turabikora gutya turabigenza gutya kugira ngo ibintu byacu bigende neza siko bimeze rero mwe mubitekerezeho neza mumenye ibyari byo siko bimeze mubitekerezeho neza mumenye ibyari byo nese nicyo wamamagariye nicyo wamamagaye kuzana n'uyu muntu uyu muntu usuramuzi nyandakwiyamye kandi wowe nakubwiye ko uhora ungena nicyo wamamagaye guhura n'uyu muntu umusa kugwebuka uyu muntu uri kuvuga ngo nicyo wamamagariye muraziranye se muraziranye uyu se uyu nguyu uyu turaziranye cyane wese ntumuzi cyane kubona ntamuzi neza kubona ntamuzi neza ntago muzi neza nuko abagabo bihakana kubona ntamuzi neza rwose cyangwa ya ntago mani mwamuhaye ibiki so kugira ngo ngo kubona yahindutse mu maso yiwe sinzi ukuntu byagenze nuwaheze nuwahe uyu muntu ntago muzi uruwahera kutangiye kumwaka mwinsakuriza nabanza guhereza iyo mikoro ambwire neza ngo nabwanzi niwe wahamagara ngo nabwanzi niwe wahamagara umuntu we kwa dufitanye gahunda hanga ko mbona ashaka kwikuramo imyenda ra nge nikuramo imyenda nose ntabwo umva nayikuyemo birarangira none ubu ni nge nawe wayikuyemo umva Shallon wowe nande ntabwo nguhamagaye yese turaziranye umenye ndakwiyamye itondese fata mikoro mbonane nawe oya fata muraziranye se muraziranye nicara ngewe se ntabwo mumamagare kwicara nose uzi impamvu naguhamagaye ese wamaga umuntu aje kungwanya uzi impamvu naguhamagaye wamamagaye nkabona ishitani imbere yanjye reka amaguruke muhunge da umunga wowe muraziranye se urakoze kumuzana muraziranye nge nziranye nawe nge ntago tuziranye nge ntago nziranye nawe ndeba neza ntago tuziranye ndeba neza nakubwiye muhereza mikoro yawe yiwe natayimena niye niyawe ushaka ko igikamera cyawe none wonyine oya itonde Shallon mwicara hanga intebe zanyu nazibategire ngo nyeneye kwicara ndakubwiye ko nge tuga babantu wabanzanye ntabwo nicara kandi nose uje kurwana hanga kugira ngo niba wamururije mbibe je ntago naguhururije use so umugore wa intebe nari nicaye wiri hehe usere gute iyi mbwa igihe nihe nahereyeho se nyihiga nyagaswi ngaho wamururije kandi ndi kukwita mikoro wamwaka mikoro yawe nose namwaka mikoro kandi turi kugane wakicamwe tukagana mwaka mikoro ngira ibyo nikemurira yego cyangwa itonde se nkubwire nago nitonde itonde nkubwire Shallon nyashya cyambere nkubwira ko mzi imbere wowe sharutangiye nimba ushaka ko Shallon ntabwo winsakera ubu nago naje guseka Shallon nanjye ntabwo ndi guseka nawe yes ngaho mwaka riri mikoro urashaka gukora iki se shaka gukora iki barashaka kuntindanga barashaka kuntindanga iyi mbwirinda inyihakana ngo nabwinzi none se nabwinzi hehe iyi mbwa ngo nabwinzi nuwa hehe nuwa umuntu uzanye wamururije uri kwiyakana wamururije oya ntabwo nagururije reka nguhunge nigende umunga nago wamunga nago wamunga itonde se nkubwire igihe maze mbabaye ni kishi wabaye iki se igihe maze ni kishi wabaye iki nabaye iki naguze icyo nabaye se uruwaheze uruwahe umva none uri kusetsa nduwahe nibwo mbonye se genda bona ari ubwa mbere mu ubwo ahubwo umbonye narahindutse nago nyimeze kwa kundi ndakubwiye ngo muhereze iyo mikoro wahoze ucika uhora uncika miga ahantu hose nk'ubura abo ncika ni benshi thank you genda abo ncika ni benshi muhereze mikoro na we bakwitane kugira ngo umenye ko arimo bona acitse bakwitane muhereze mikoro muhereze mikoro itaraba ibyo ngibyo murabizi ese nigute wamururiza nigute wamuhereza mikoro nahoze gushaka we kenshi nkakubura iyi ni imbwa mani nyasi itonde nyine nkungu nigute wamururiza ni imbwa nigute wamururiza uyu nguyu yarutwa na yambwa yirirwa mu muhanda igenda urumva wamutimbwe nabona ganga uzi umuntu wakubyariye mbaza ngo hari ahantu nagiye muri iyi minsi kubera ndekurira mikoro ndekurira ngirekura ahubwo natayiku
nikwaka biraba nabi mikrofone yanjye sibyo mume mikrofone yanjye nende ndekwa gute wamururije kwa turi hano kugira ngo tuganire ku kibazo cy'umugore wawe ufite umwana mwabyaranye sibyo none ntabwo ndi umugore none se kubihakana gute ntabwo ari we niko natari abagabo b'ikiti oya asi uyu mugabo asigaye aramweka imbanza ma mikrofone yanjye washyira hasi uyu mugabo ndabyanga ma mikrofone yanjye oya ntabwo nyine itonde mubwire ma mikrofone yanjye ma mikrofone yewe inimba icyo mwabantu nimba ikintu nari mbatumire ngo baganire batashaka kugikora reka mbareke nitana rwose ndakora iki uyu muntu ni wawe ntabwo mbazanye kugira ngo murwane Shallon itonde se Shallon wewe wahose ungendaho keshi nawe ndakwiye sibyo uyu muntu n'ubwa mbere umubonye mu maso yawe tandi kujya mbona bigarukamo nkayona ndi kuba mumenya bigaruka mibiki je kwaganira gumbwira ngo ukeneye kubona umugore wawe reka nkubwire ibi nabikoze mbishaka mubaze mu nyumvi ibi nabikoze mbishaka wakoze cyane ndabikugira kugira ngo ngiye mbunge sibyo ukuri kujya hagaragara urumva ndikuru none kuki utangiye kwihakana umugore wawe none se ni wowe ni njyewe wowe Shallon ni wowe neri sese mu mbwango ni njyewe Shallon nurabana urabana ngiye nabazana intebe kugira ngo mwicare tuganire nago nge naje kwicara mbanze mbikubwira kadufata agatebe tuganire nge nganira nawe mbwira ukuntu wowe waje kuri kamera ugenda unserereza hasi ngo ndi ikigoryi ngo ni igiki ngo nataye ngo nge naje umwana aho kugira ngo wowe umbwire ngo nge naje nkuta umwana ngo mutwara wamusize mu rugo wowe wanaye ujya ni wowe se ubu se ubundi ikibazo hagati yanyu namwe ako none abagabo ikibazo hagati yanyu ikibazo hagati yawe ikibazo kiri hagati cy'uyu hano yakansiga akagenda nkamubura ariko umvara nyumvira ko kantu ngakansiga akagenda ari kumwe ngo ntabwo ari byawe ushobora kwibaza ngo kuki nakoze ibi bintu ngo kwari kugira ngo barwanishe buriya ushobora kumva ukuri k'umuntu umwe ushobora kumva uruhande rumwe ukumva uwo muntu ari we uri mukuri wakumva n'urundi ruhande rw'undi muntu ukumva ari we uri mukuri ndagira ngo uyu munsi rero ngiye menya ukuri kwa bombi ndaziguha n'imyenda y'abana kufasha iki umwana ndayiguha Shallon mureke tuganire ngiye ntabwo nshoboye kuganira namwe nimba wamamaga ngo unumiye mu kiganiro ntabwo wanumiye guhura n'iyi mbwa iyi mbwa igihe ibyo yankoreye ndabizi uri kumva ahubwo warakoze cyane nahoze nifuza guhura nawe mbura ukuntu nahura nawe sibyo uri kunyumva neza ndiko kumva mu rukuntu nahura nawe kumwe ni imbesire y'imbwa gusa nyacya nibi wanumiriye wowe none se wowe utangiye kunyata itonde utangiye kunyata wanumiriye wowe mbunge jana jana mbunge sibyo itonde imbwa gusa zibyara gusa imbwa gusa zibyara imbwa zibyara nizimere kurera abana babyaye ubundi mumbarize ko afite umwana ufite umwana mfite umwana wabyaranye nande na Shallon gasharuke ubasha kubahiriza inshingano zawe nk'umubyeyi mubaza se igihe aheruka kuma indezo y'umwana ejo ntago nayiguhaye ntago wamamaga ejo ntago nayiguhaye gahabwa inigiri nge wamaye indise ngwindi nyumvira nge wamaye indezo ejo narayiguhaye nuko nge wamaye indezo narayimuhaye rwose narayimuhaye mu wowe ugiye garuka tuganire man wowe garuka tuganire ejo narayimuhaye wowe narayimuhaye magara hamwe tuganire wari gukubita se nimba uri mu makosa amamwe bakuvuture nyine abagore bakabona itonde imbwa gusa wowe ushaka indezo none ngweni umuntu uri mukuri hagati yanyu itonde umuntu uri mukuri hagati yanyu imbere nawe itonde nyengere kubunga warambyaje wowe ntago nakubyaje none uri kumbaza iki ndashaka kumenya ukuri hagati yanyu mba n'igisura cyawe wagishyize hariya urumva mani nta kuntu imbwa muzaza mubyarana mubaze igihe twari tubanye ntago ndimbwa cyane ariko uri kunyumvira si ibintu ndamenya ari ibiki Shallon ngota Shallon nyasha mvimbe Shallon naha njyewe nabonye nawe ta kamera makuru kamera naga ari buyikure kamera makuru kamera nane ibintu bisigaye bibera ahagaragara nibese wakoyeho kamera makuru ndamuhiga vimbere nibona ni Shallon wowe mware kuranya shaka
Ngewe ngo wageze. Itondese. Kamerama waje ukabafasha man. Wambabarire kuko. Ndekura wambwa. Kamerama waje ukabafasha. Itondese ngubwire. Itonde nyine ngubwire. Nyasa. Oya, urekura. Itonde. Itondese. Itonde hoya. None ubu ngubu. Oya ibyo ndabyumva itonde. Mani ubundi hano nabyuma bihaba ngo nkwereke ibyo. Oya. Itonde. Iyimbwa iwabo bagiye kundogesha. Murabyemera neza. Nyasa nakubyemera ko nasa. Nakubyemera n'umwe wakurogeshe. Ntabwo ari twebwe ariko. N'uyu ni wabo bandogesha. Mure kuri cewe mu ngenda ndamufa. Ciao. Iruka mama uvanga. Umunsi umwe nagufasha. Wagiye manu uhishangwa mu biki. Umunsi umwe nagufasha. Uzabona icyo ndicyo nande uzajya umamagaza imbwa zingana kuri. Itonde we byihorere. Mani nyasigiye nababaye nagukiza. Ndakiza ariko zagutakira buri munsi. Amajoro naraye bigiye kundenga ngiye kwiyahura. Nagukiza. Ndabizi. None uri kumbaza iki? Wirwana rero kigira. None ubu ngubu uri bumibyo. Tuza nyine tuza. Iri joro bro. None iri joro ngiye no kuburara wakino. None ubu ngubu ni nawe twabyumva neza. Oya tuza. Sunde kujiriya mbwa. Yimureka agende mureka. None njye ndashaka ko murwana. Ntabwo nshaka ko murwana. Nari bumuzanira icyana cye. Wenyine byihorere utuze n'uko yashana. Umwana wawe muzani wawe. Sigura hana cyagaze. Utuye he ubundi? Sigura hana cyagaze. Suramundi jyara uze kumuzana. Cyera ko nabura amafaranga y'umwana. Ushaka ngo sinkure kure. Dore umugabo wa hana cyagaze. Ko nge byananeza. Nimba ibintu nanjye gukora ari ubugoryi dore hano umugabo wajyagaze ngurariye. Dore nguriye. Ndekura. Ufashe wareba ibyo nikorera. Dore umugabo wa hana cyagaze nguriye. Mwana bari mu mufashe wareba ibyo nikorera. Mure mani tuzi. Nakubwiye ngo utaye ugira imikino. Nakubwiye ngo urafata icyana cye. Itonde se. Nakubwiye ngo utaye. Suvuza ngo ujye kuburana nge. Kuburara se. Ase burara. Besire mwe. Burara arikumbwa ngo ngiye kubura. Ngo ngiye kuburara rimwe. Man nakubwiye ngo utaye wagapfuye. Shashaka umugu mukora wanjye. Itonde se. Itonde ari kuri umugore. Mure kuri man. Re kuri umugore se. Arahitanyije. Wa cyano itujana. Itonde. Man wanyumvishe muri. Itonde mwereke. Cyarahiye uruka man. Cyarahiye. Nyasa nawe nagunde ko. Abantu umukobwa yasa. Izina ry'Imana. Umukobwa yasa aratumurira hanga. Iwawe wamukeniri yamushindike basi. Umukobwa yasa. Man watch out bro. Itonde se. Nyasa hagarara tukumvikana. Hagarara. Nose ngera hagara hano mu biki. Undi zimbwa zose zinuze. Shallon watuje. Shallon watuje. Mwabantu mwe nge rero sinzi. Nimba ibintu nari Jewe nimba ibintu nari nkoze ari ubugoryi sinzi. Mani ndarambiwe aho muzaniri. Jewe nimba narivuze ngo reka mfata abantu mbahuze. Winyegera Shallon. Shallon winyegera. Nago winyegera. Hari ikibazo mfitanye nawe. Wa mugini wanjye urihe ngo nkwereke se kuko natakwe. Dore kasike y'umugabo wawe ngiye. Dore ngiye. Dore kasike ngiye. Mani waje ugafata kasike yawe. Bura fata kasike yawe. Dore umugabo wangu afashe kasike. Dekura njyewe dekura. Ubundi wowe kuki wambabariye ngaguhindezo. Umva mani. Wambabariye. Itonde mani. Nyasa. Waje mani waje. Waje kama. Vanga mani. Akira. Vanga. Akira. Akira. Mumbarize neza. Ngo se ijyane ko bihanga. Vana imbere. Akira dore niko feri mariko. Urashaka umugwa. Urashaka amarasta menekera nga. Waje. Nyasa mwihorere mumbarize neza. Mumbarize ndatuje yego. Neza n'ibintu by'imiru. Ndanye na nk'umuriro. Arahita abona yuko Shallon nahiri. Dore na moto ntwara byose n'ukuri ngibi. Akira. Wineri sesemi. Akira ari mariko. Uri kuneri sesemi. Wineri sesemi. Sesemi wane ni nyinshi. N'ukuri nayo. Wowe umva wavanga ukagenda. Wavanga ukagenda. Wineri sesemi.
Mwabantu mwe jewe ikiganiro kangisore sanga ibintu umukobwa akorera anga murabibonye namwe ubwanyu kandi jewe tondese wose washaka kunkubitibuye nari gukubita ari Shallon wandetse Shallon wandetse dore sikukushakisha wandetse mwana Shallon wandetse Shallon ni wowe byose bituka nose jyabe nyuma wajya kumuza nuri wazikafasha umugore wawe mana ni wowe wagiye ku nikurire mwakanje karenge ubwo nguko rero nibica asenda basiga gutya koko ntago mbasiga ugarukire kure nyabo umva se mwana itonde mwana kamera mafasha mwana umva se bro umva mwana reka mureke mushe vayo vo mwana vayo haguruka tugende duceho mwana kuko byanyirize ko abifasha byarangiye ubwo ibindi bizakucaho musabikora yasaze gose mwabantu mwe nimba nari nkoze nabi nimba nari nkoze neza simbizi gusa umukobwa yasaze mu nsengere ba Imana bahumugisha